Munyarwanda yabivuze ukuri, akumiro ni ikorosi rya Misheli. Ariko si ewe, ibi bintu birandenze, byewe birandenze. Guta umuntu aguriza umuntu, nagurishije indama yanjye ndamuguriza, kunyishyura bibi bibazo nanjye ajye umugore we nzamumujyana 20,000 nikuyeho. Mana yanjye, bavuga ngo abantu baba bagome, buriya muntu nimuhemukira ndazavuge ngo ni ubugome bwanjye, ahubwo anyeretse umugi. Ahubwo se anyeretse umugi wuwe atuye no mu cyaro, nubwo nanjye aricyo nduyemo, ariko uretse ajye njye. Kanoti wa rumogi. It is smoke Igbo. Ye! Osanga wa musaza wa yakubosha wa musega we. Bandosiba gusura amasambu ngo ubonye umwotsi gurangiye uraje sha. Unyuze kujya. Ko mwakunde tu. Yo emi mushuti wanjye. Kanoti. Ngo kiri gute se muhungu? Fresh ni fresh. Asimani tabijumba bya musaza ndaje mwakuye se. Ahora niki se wa muhungu? Ntabwo aheruka kujya gukura. Wa mumu no too much. Gukura ndamwangira. Atabati uyu mugore uyu munsi ndotuzonga kurya ibijumba. Kano nanjye ndagaswinginga uyu munsi. Ewa nagasomyeho, nagafashe nakuyemo n'imbuto, ariko nanjye ujye yanyumva ndagenda nyiriyeho. How many times will they tell you? Ura rusaza rwigize ibiki. Urabizi se? Muri dage. Muri dage. Urabizi ndabwo ndidage. Umusaza yatoneye imyumbati. Nanjye ndangije ndavuga ati imiga yanjye iraza kunsura. Ndafata gutya ngubita mu rutarure. Urumva? Wumva se? Aho none ariko reka nze nkubwire. Ako si shaka wa muhungu we ko ushuri ryegereje. Kandi usanga ukiri gupanga kwa rusaza rukukwiruka ngo ujye kwigara. Wahora niki ya umutwe yagumenya ahubwo ngo njye kwiga. Mvurungu ubwire inama wa muhungu we. Kanoti do ndagaswingigi ku mihanda. Mani hari ikwatsa ryatanje. Ako si wewe reka ngwereke. Wajya uriba ibishyimbo, k'imyumbati, k'amfraga bika mu masogisi. Reka rero rusaza wozana ruko. Mwata numva. Imana ubuyobozi cyo. Abikaga amafaranga mu sogisi. None ari kunzamujijisha. Bagenda biraguta. Kicara kumushututsi ko kereza nyama gashishwa amaso. You can be prosecuted for that. Wamugigira reka ngwereke sibyo. Ubundi mu nzu w'iwanyu wagombye kubura umukire. Abika mu sogisi uyajyana. Uzi inyama wewe. Ntabyuzi. Si buri urabizi. Inama zawe nizo yarengeneye. Iriyo nama ndagira ngo ari uwo muti ubundi ngubite ngumwaburanya gucyo gucyo. Wowe katira umushenzi man, katiririze Ndakunda umusaza ngeragera aranzuzugura ngo nuko ndi Kanoti. Uzajya umukora mwarura ruhara nibwo azabyemera. Ako si ubundi cyagiye hema. Usanga saki tusanza katu umuheto. Cyagiye cyafashe tukacyagiye guhinga. Siko turi mu gihe cy'ihinga se. Nyereka. Mungu we. Asuko urakomeza se. Man ngewe urumva ngewe. Nyine tuvuge gakeya ariko cyaba kiri guhingura kikaza kiri kubera kiri kubera hari ha bakira tuvuye. Ngwereke urumva twe tuzaba n'abasitari bamuhira imbere. Azajya uremera. Ibyo n'ubusani burimo. Umusitari. Ibaze Kanoti nawe umusani noneho. Ako nyine nawe byibaze. Twari tunaririmba n'indirimbo. Yewe ndagaswingingi. Ndagapfusha rukara. Ndabyuze. Tukabaye Kevin. OG. Baye Kevin. Ngwino mbwire neza mwana. Akarekora sinde kureka afatwa mbere wa muhirika. Umva se, ngiye kubwira, urumva? None siko numvaga ngo imirongo bayirepetaga bari mu ishuri? Ubwo ngubwo mva mu ishuri, mwana, nzongera kurepeta. Uhindura, ndawuzi imirongo mfite. Gusa wigeze ukubona ngende kwiga? Ubwo mu mutwe harimo imirongo myinshi cyane. Ngewe mba ngubwira, urumva, ngereka ngwereke, urumva, ngewe na mera atarambyara nari mfite imirongo ndi ngiri mu ndaya. We nararirimbaga. Uzi ibitaramo nakoreshaga mu nda ya mere? Harashyaga hagashya. Wewe reka ngwereke, urumva, ubu reka ngwereke uzakora, urumva, ubu uzagenda ubaze Kabwana. Wa muhungu numvaga witwa Kabwana? Uwo nguwo. Uwo nguwo. Nawe yararepetaga, Uriya. agakora ibitaramo byinshi mu nda ya mama we. Twakuburaga circulation mu nda undaduzi. Umuherembere niko guzaga kunyohereza umwana, gatuma atiga ng'abandi ngo atsinde. Arambona, ariko uretse. Mani, ngenda arakurumva uteramo imirongo si Aho yingeza iyo mirongo yawe numvera. Utemo wemera. Aha ngaho kora ibyo ukora. Usunakize baravuga, ariko nacyo minuka. Baravuga bakaruha, bakavuga bagatera Herode, ako sinzi icyo umwanzi agamije, ni uguteranya bakarwana. Mukiba ibishyimbo by'iwanyu, tukarya imyumbati. Ndimo kumva Herode. Ariko iwanyu baterekeye, bacanye mu sekure. Ariko ngawe papa wabaye. Iswa iswa ibiki? Aba nibo batuma utiga. Bamaze ubwo Ukajya ku ishuri ukabidebe, abandi idebe bashyiragamo Ndamubwire warizembe. Ibifumbi. Nubwo mutwe guri Ibizembe. ndose wamuzinzi wasi wamu ibi bisaza uzajya ubibwira. Abantu b'abasaza ngaho muri ngaho kuri kubyina uvamo ngaho uri kushaka Unzaniraga ibintu by'ibizanano mw'uru rugo. Ikizanano nisiko wa musaza we, nisiko wa sogokuru wawe wamuhira itatu. Wabizana abantu bize bafite ikinyabupfura. Kandi Abantu papa bazakunyuza mingi wowe ukivuga abantu n'ibizanano. Karinze kasaza kataragira n'ubwanwa. Dore dore dore, nibyo mw'imbere yako. Reka Umva. nkubwire. Nkubwire warizembewe, ndakwiga kuko namwe ndi mwizi, ahubwo tugiye kwibera abasaza, urumva se? Mureke ibyibega barizembe barenga ba Wowe nabyaye wihangane ungorere ibi koko. Ako si mwana, iri rizembe Kwiga twarikamo. byarakunaniye, utangiye kuzana abana bananiranye iwabo. Uyishobora kwa gahungu ino hirya. Kananirane muri gereza, kananirane bukondo wa musaza we. None reba agahungu bagendana uburyo yabaye. Ngewe rero kanoti kanoti. Wevuga gahungu, gahungu ni umusani, ubona atari umusitari wowe. Siyikiragamo ibyabaye shikavini se ngakurapa akarara ndararaga muri za hoteli. Ngunze kubyivugiye wowe. Isi Kevin uramuzi? Umuhanzi Harare ugezweho. Rwanda. Wowe uramuzi. Twe tuba twarakariga seviye, urumva? Ibintu by'ibisaza ngibi koko byamenye bya Shikevin. Umva nkubwire, umva nkubwire. Mva mwa Umva bya nkubwire. Shikevin aba babimenya. Ahubwo wewe mubunurize ahangaha. Ceceka nkubwire. Mva Inuzi ni forobe warangije kuzitegura zo kujana ku ishuri? Iniforume ndazasubira ku ishuri, mba waruzembewe kugira wemere, urumva? Twe twafashe umwanzuro twe kuzajya tubakubita, tubasekura, twe Ndabakubitira hamwe. Ahubwo si papa. Ndabakubitira Papa, hamwe. banza wumve, banza wumve. Gakubitwe n'ingwa. Papa, Gakubitwe n'iya umva. mu gitondo Uri warizembewe. kumbaza iniforome, wigeze ungurira n'inkweto zo kujyana kwiga? Umva ngubwire warizembewe, twirutse ndi wanze, turwanye ndi wangubita, ubyemere muzamurizaniza izo ntege Ago, zanyu. reka nkubwire. Yego. Ubuze ikibazo cy'inkweto, nibuka ko imvura iri kugwa, ariko naguze bote kuzijana ku ishuri ntacyo bitwaye. Reka ujye uzijyana, nanjye nzandihangana njyane mu murima ibirenge. Ubwo ngubwo ubonye ku ishuri ari kujya mu murima ngajya guhinga, so tujyanage bote. Okay, reka ngubwire, zana n'ifomo yawe turi ko warangije kuyitegura. Mwereke ko Mbona umbaza utazanasubirayo. ibindi byose. Ndayazajyayo. Papa, ngewe mu gutaha wangorera Air Force, ntabwo ngewe nzigera nsubira ku ishuri. Oje. Ibyo byo kumbwira ngo ni amabote. Ndaribi, ndabyemeye, ndayigura, zana n'ifomo. Ndayafite, twayitwitse. Iniforome si wigeze ujya kuyingurira, ntabwo yashaje, iyo ejo bundi ndashaje. Fa kuyizana, ndaribi, yizane. Yaracitse noneho, nta nibwo nzi naho wayishize, nayikuye mu niba uyisiga urayambarira, ntabyo nzi. Papa, reka nze ngubahe, ndabizi abasaza b'iki gihe mukunda ibyubahiro, siniforome irimo kunzaba, reka nyizane urebe uburyo yacikaguritse. Ntabwo guta utanyubaha, ndi nguwakubwaye. Umbyara iki se? Byanagoma buno vuba. What? Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Ibisaza by'iki gihe bitakigira ikinyabupfura. Ngibiki? What do we hear of this? No, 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 no. No, no. Run. Ariko Kanoti, Kanoti, nakubwiye ko uzamanura ijuru. Si ukubyara naherekeje ababyaye, ndi nguwahurumuye. Inyana yimbwa ingorera bino. Ariko Kanoti, naravuze iyi nda aho kugira nyitere mba nararaye mu kabari ngararana inana kwambe mukene nyina mubyaye. Kano vayo hano ngwereke. Ariko nanjye uyu munsi ndabwo arangira ngo bitwe n'umuvuna muheto. Isesi kari mu nda, isesi kari mu nda. Ndako ndajya kumurega kuri se mubwire ko yabyaye igihararumbo kingubite. Kano Kano ngende warusaza. Kano Kano toga kubwa n'umuro kapfu dakize no kirimarima. Kano cyara nabi we bigira uko bisa. Pfiriye mwayiriya nzu. Kanoti we, Kanoti ukagwa muri wese ukapfa udakize ukicwa n'uburoro ukababara we. Uri hehe waje hano gakubwira? Ariko saza wigiye wayiriguraho amagara. Kanoti, Kanoti ni mwene wanyu wangegera. Ubwo gutya nda uranze unangiza ingegera. Humura ejo ndapfa urusigaremo. Buretse ariko uzabyicuza. Vayo hano, vayo hano. Ibisaza by'iki gihe. Zana iyo niforome. Ubwo ngo iyi niforome urakubona itarashaje ngo nzasubira kwiga. Ndaho nzajya ko byagenda kose, ndaho nzajya genda nagenda nambaye buno bucwa bari ku ishuri ngaravuga ngo azangurana botera bote si ngenzi aba ngiye guhinga ntabwo byavamo azagende ayige anyige. Ugeze naho kundera niforome mu mutwe. Vayo kama ndakiza nubwo ndakiza. Vayo hano. Iyi nifomu iheruka kujya mu mazi ngikikugurira, none iki kinyabupfura gikuye cyo kunyambika ikabutura rwose. Oya, ntiwoga ntiwumesa ntiwugira ute nanjye. Wambwira ibiki? Wambwira ibiki utambwiye kare? None iyi kabutura ngewe nayikuye ku ishuri ndangije nyishyira mu nzu ntabwo nzi mu ndayigeza kuriya ubwo wasanga atari wowe wayambaye. Uragenda cyane, uragenda. Ndagenda, ndagenda, ndagenda papa njyana ku cyapa. Ndakwica wowe. Vuba vuba tugende. Nakubwiye njyewe nzakwica. Haguruka. Ariko papa ibyo turi kugarura. Nakubwiye. Nibyo bizatuma njya kwiga. Turagenda ngenda kugera muri Yorodani. Ibi ngibi ndabyo bizatuma njya no kwiga. Ndakubatiza twagiye. Buriya abasaza bikiye musemuraga n'agasuzuguro. Ahubwo se uragera uragera igihe cyo koga? Humura ndakoza muhungu. Aho njyana ungara. Ajya ndagukunda. Njyana ungara. Ndagukunda. Njyana ungara. Ndagukunda. Papa wagira uranjyana agakya mwana. Ndakunda kozara. Reba umaze uburyo umaze kungira. Ngo kora ibyo wumva. Ugiraga umusaza. Ugiraga umusaza. Papa kwanyira kwandaye wareka wareka. Wareka. Njyewe ngubabarira njyewe. N'agahinda njyewe wanzizamo. Njyewe. Ushaka ko duhangana sasa. Ushaka. Niga muri Tayilandi we, uzajya uranyubaka. Umusaza arandikanye. Ati abana b'iki gihe bemera ko ndara utuguru ukura rugasumba ijosi. Mu buzima ntabwo nigeze nica n'imbeba, ariko cana cyane ndakisha. Umva, no mu maraso umugore wanjye ndamubwira ati rero ariko ndi kuva amaraso we siko ibintu byabaye ingome nanjye, ariko nisha umuntu mu buzima no mu maraso no mu mitima sha. Run.